Izo ngoboka se zitagoboka ababyeyi n'ingoboka nyabaki? Cisha makeya. Ugize kuba warihinduye inyoza akarenge, ukaba usigaye uhora mu mazi kurusha inyogaruzi. Reka sinakubwira, none wihaye no kwambara imyenda y'amahenure se atigeze akugurira, nta soni? Aha, yego baba. Niko koko mazi ati umbwire ubundi uwo mwenda ugenda ubonera n'utyo wambara ukagusiga ku gahinga wahawe nande koko? Aka gakanzu se sinagahawe n'umukunzi Haruna mushaka gusuzugura kandi afite roho nziza? Uwo mugabo wo kukwambika roho nziza yo kugenda igukoza isoni mu nzira niwe muko ushaka kunzanira wa mukobwa we? Njye niwe nikundira rero. Aho wari uzi n'ikindi, njye ndi nk'umuhungu ukanyura imbere wambaye umwambaro nk'uwo, nagushwanyagurizaho maze nkakubagira ibisiga izuba riva. Umukobwa nyabusa arangwa n'ubupfasoni n'ibanga ry'umutima n'umubiri, ntabwo yishyira hanze. Mumbabarire, dore ko agahu gahuye n'umunyutsi. Niko ye, ba nyogokuruza se bambaraga bate? Ntibambaraga agahu k'umukane cyangwa inkanda basize amavuta mu gituza? Se ho bambaraga iki? Mujye mutuvaho tw'urubyiruko, maze mutureke dukore uko ubwenge bwacu bushaka, naho ibyo kwitwara nk'abakera ntituzabikundana mba. Mwana wanjye, abakera bavuganaga ituze kandi ntibiyandarikaga nk'uko ubikeka. Nta mwari wo mu ruhimbi wasakuzaga, ahubwo wasangaga ahimbajwe n'uruhindu atakanyamuraza imyashi n'igembe. Urumva kandi no mu myambarire wihaye kunenga nta kinegu cyarimo. Umenya ko nta myambaro nk'iyi tuzi yariho. Gukoma impuzu no gukana impu, kuboha inkindi, inyonga se n'uruyonga, ntiwari umurimo woroshye. Ariko nubwo bari bafite ingorane bwose, ntawahataniraga kwambara ubusa. Urumva? Aha, ibyo ni ibitekerezo bishaje mu baturage mwishyizemo, nk'uko abanyamujyi bakunda kubita. Turi abaturage nyine. Ababa birasi bo mu mujyi tutabahingiye cyangwa ngo tworore babona amata atuma bagira amatama manini n'amatako atengerana mu bitenge bahoramo. Nanjye ariko nikundira ubuzima bwo mu mujyi. Ubuze ute se muko? Simpora mbona abawubamo bahora bakeye nk'inyange, mbese nk'uko nsama. Gasukusu uko nyine wa kigoryiwe mazi yate. Karama. Fata akabindi ujye kunzanira amazi vuba, unzanira amazi yo kwinywera, ndumva inyota imbaga. Dore n'ejo nari nibwiye ko nimva gutera intabire mu kabande nsanga waseye ya masaka yasigaye, tugashigisha agasururu ko kwiririrwa. None wihitiyemo gutera ipasi ibitambaro. Gira bwangu ujye kunzanira amazi yo kunywa, ndumva amaze kumagana, wanansakurishije. Ariko ubwo nta soni ugira ma? Ureba nisokoreje umuderi, nateyemo kanta, niyambariye n'ikanzu bareba bagakangarana, none ngo ninjye mu isayo yo mu isoko nk'aho ndi ngaru nyir'umugezi. Mazi yateke ntaho nkugira rwose. Ufite inyota nashaka ayishire cyangwa yigireyo. Ndabivuze umukobwa w'Abasinga. Ugize ngo iki mazi yate? Ugize ngo iki rwose? Aho ntiwireba amabere areze mu gituza ukagira ngo ni wowe wibyaye di? Nuko utazi uko inda yawe yari inzironze maze nkayikizwa n'Imana y'ingoma ya Rusenyi. Mazi yateke koko ni ukumbwiye ari wowe mwana muto nsigaranye niyambaza? Uzi ko musaza wawe urupaca warushya ari mu nka koko? Mugire ukuntu mwanyimye amafaranga yo kujya kugura byeri z'umukunzi, none mwihaye kuntitaho muntera agahinda gusa. Ariko niba ari amatwi y'abakecuru yumvirana, ndumva ikintu gisa n'imodoka iza hano. Muraho? Uriho? Muraho bibi? Uraho yeza akuzwe. Yego. Turere. Muraho Haru. Amazi ati. Mukomere. Mukomere cyane. Erega mama ntabwo ari Bibiyana, yitwa Madarina. Harya ntabwo muzi Igiswahili? Mumbabarire ntabwo nabimenye. Ntabuze ngira ngo ndi iwacu i Nyamirambo. Muraho rero? Turaho buhoro buhoro. Ariko twari tugukumbuye cyane. Tugufitiye n'amakuru menshi. Ni byiza. Mumbabarire, hari aho nyarukiye. Usigarane n'umukecuru, ntabwo ntinda, ndaraswayo. Iwanyu iyo ngiyo se w'imvura iragwa kuri n'amapfa yacanye? Eka, ntabwo mbizi, ntaho mpurira se n'imvura. Ngo iki? Ntaho mpurira n'imvura, akenshi mba nibereye mu biro cyangwa se mu modoka sinyibone. Ariko rero umenya ahari ko kuko njya nsanga rimwe na rimwe kaburimbo yatose. Abasaza se bo bari aho? Reka, data rwose ntabwo muherutse. Yego. Numva bavuga ko yaba acururiza iriya muri Kenya. Umukecuru wawe se ntabwo babana? Yewe, uretse no kubana na data, no kubaho ashobora kuba atakiriho. Ukaba utabizi? Reka, ntabibwirwa n'igisi ngo yatwaye n'Umunyekongo kera mu gihe cy'Ababirigi. Simbizi, yansize kwa shangazi gusa, none rero. Yewe. Uwo shangazi se we ni so wanyu cyangwa ni nyokorome? Erega mubyeyi, ubundi simvuga Ikinyarwanda cyane, igihe nkunda kwikoresheje Igiswahili. Ndabyumva nyagasani. Ariko ubundi ntabwo uri Umuswahili, ko aribo nabonye bambaye ingofero nk'iyo baje guhamba mwene wabo Rajabu? Wanjye, ntabwo ndi Umuswahili, ndi Umuyisilamu. Ntabwo ninyigira, ndakomeye, nditunze, mfite imodoka, ntabwo ndi umujura. Mwana wanjye se, ko tuba twisaziye, kugira ngo ibyo tumenya kubitandukanya? Nibyo rero, mubimenye. Turabimenya. Ariko wa mukobwa we, ko batangiye gutinda kandi nihutara? Yego baba. Eh, sawa, nguriya yaraje.